Mugisha, ni zimwe muri shampiyona zigoye kuri wowe, haba kubera ku munsi w'ejo muri ITC ndetse na Rodius kuri uyu munsi. Bimeze bite? Byagenze bite? Wayibonye gute? Navuga ko ntabwo ari shampiyona ingoye ku ruhande rwanjye, ko mbere y'umukino hari ibyo twavuganye nka ekipe. Ubwo rero kuba tudatsinze ni uko wenda ntabwo wari umunsi wacu, kuko mwabonye ko natangiye gukora mbere, ko yariyo gahunda yo gukorera Didier. Ubwo rero kuba atatsinze nta kindi twarenza, ariko n'ubundi icyo twari dushaka ni uko iyindi ekipe navuze ku itangazamakuru ni uko itagombaga gutsinda. Hanyuma hari aho bihuriye no kuba wenda ama ekipe y'imbere mu gihugu yaba yarazamuye urwego? Kuzamura urwego nta kintu nabivugaho, wenda byaterwa n'abafana cyangwa se abatoza ko bari kureba experience zabo, ariko navuga ko bagifite ibintu byinshi byo guhindura. Se Mugisha, ni iki cyahindutse ubundi? Ni iki cyahindutse muri shampiyona? Ni iki ubona wowe cyahindutse? Cyahindutse? Ni urwego ruracyari rwa rundi kuri wowe, cyangwa hari icyahindutse nyine, hari icyo kwishimira gihari? Ku ruhande rwanjye navuga ko nta kintu cyahindutse, kuko n'ubundi abakinnyi bari guhangana ni ba bandi bakiri guhangana, ni abakinnyi bashyashya bari bazi. Navuga ko binatandukanye cyane cyane nuko bagenda bavuga ko bari gufasha abana. Abo bana bari gufasha bari ahagana he, ko bagakwiye kuba bari kwigaragaza muri iyi mikino ya shampiyona? Mugisha, bisa nkaho ku munsi w'ejo abantu babonye tweet yawe iremereye, babyibazaho cyane, bavuga bati: "Kuki Mugisha ndetse biriya?" Byagenze bite? Hari habaye iki? Ko hari abantu babikurikirana bakavuga bati: "Nimba umukinnyi ukina ku rwego nk'urwa Mugisha avuga ngo turi kubeshya abantu yuko turi kurera impano kandi atari ko bimeze," hari habaye iki ku buryo wandika amagambo nk'ariya arimo uburakari bwinshi, Mugisha? Navuga ko si ngombwa kubivuga hano, ariko nka federasiyo cyangwa se minisiteri ya siporo nabasaba gukurikirana abo bantu biyitirira ko bari gufasha impano z'u Rwanda kandi babifitemo inyungu zabo bwite zitanagaruka kuri abo bana bari gufasha. Navuga ko ejo hari ibintu bitabaye, byabaye bitari byiza, bitananshimishije. Noneho bavuga ko abo bana badutsinze kandi batirishije. Mu by'ukuri nawe baguhaye imodoka ukayigenda inyuma wadutsinda, kandi si ngombwa ko babishyira hanze. Ni uko bo bashatse kutwereka ko abo bana bari gutureninga bageze kuri top. Kandi se niba koko tubyemera ko bageze kuri top, uyu munsi bari ahagana he, ko ikinyuranyo bashizemo ejo bagakwiye kuba bongeye kugikuba uyu munsi, ko yari amahirwe kuri bo? Navuga ko ikintu nasaba federasiyo ni uguhindura imikorere kuri abo bantu no kubihanangiriza, kuko bari kwica abana. Ntabwo iyo shampiyona tuzakira, ntabwo bagakwiye gutegura abana gutya koko. Niba bashaka ko tuzagera kure, babihindure, n'abo bantu babikora bafite inyungu zabo babakurikirane. Ahubwo federasiyo ubwabo ishyiremo imbaraga zo gutegura abo bana bazakenera. Samwe, abo bantu uvuga ni bande? Ni ububasha ki bafite bwo kwinvadinga amagare? Nka federasiyo ibishinzwe, navuga ko ahubwo bo badufasha bakabamenya bakanabibabuza. Urakoze.